Hey, komeza kugubwa neza ahantu hose uherereye ku isi, waba uri mu Rwanda, muri Afurika ndetse n'ahandi hose ku isi waba uri. Mwifurije kugira ibihe byiza cyane ndetse no kugira umunsi mwiza cyane. Twebwe twitwa Nzur Business Group Limited, tuba tugufitiye imari nziza cyane, yaba inzu zikodeshwa, inzu zigurishwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Waramutse kandi ufite umutungo ushaka kugurisha, nabwo watugana tukagushakira abakiriya bawugura mu gihe gito cyane. Ntihatinda kugurishwa, mu gihe gito tuba twakuzaniye umuntu ugura ahantu hawe. Si ibyo gusa kandi, dufite n'indi serivisi ya property management. Uramutse ushaka ko tukumanagingira imitungo yawe, nabyo turabikora, watugana muri Nzor Business Group Limited. Uyu munsi rero, nk'uko watangiye ubibona ku mashusho, tugufitiye inzu nziza cyane iherereye i Kanombe kuri King David. Iyi nzu ifite parikingi ihagije, parikingi nini nk'uko muri kubibona, ikagira na jardin. Iyi nzu kandi ifite ibyumba bine, toilette eshatu, salon na salle à manger, ikagira kandi na cuisine. Iyi nzu kandi ifite na stock. Ikindi kandi, iyi nzu ifite annexe nziza cyane, ifite kandi icyumba cy'umukozi na douche na toilette hanze. Iyi nzu yose kandi yubakishije amatafari ahiye. Ni inzu nziza cyane nayo, nk'uko uri kubibona, nta kintu na kimwe wayinenga. Igiciro cyayo ni miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko zishobora no kuganirwaho. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, wahamagara kuri 0788486797 cyangwa se 0782301223. Ushobora kandi no kudusanga aho dukorera, ni ku Muhima, hafi y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha. Neza neza ugeze kuri feruje zo ku Muhima, uhita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Aho niho dukorera, niho dufite biro. Uramutse ushaka kudusanga kuri biro, n'aho ngaho wadusanga. Ushobora kandi no kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu, haba kuri Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube. Wanditse Nzuri Market uhita utubona. Ushobora kandi no kudusura kuri website yacu, ariyo w.nzuri.rw, naho wahatubona, ndetse ukagenda unabona indi mitungo myinshi tugiye tuhafite ku ma platforms agiye atandukanye yacu, nk'uko maze kuyakubwira. Ntiwibagirwe gusharinga iyi video ku nshuti zawe ndetse n'abavandimwe. Ikindi kandi, ntiwibagirwe gukora subscribe kuri iyi channel, kugira ngo buri uko tumaze gutunganya imari yacu twayishyira kuri YouTube, uzajye uyibona mu ba mbere 5 kuri 5. Twitwa Nzori Business Group Limited. Umukiriya ugeze iwacu aba ari umwami. Rero ni ikaze cyane muri Nzuri, kandi tuba dufite ibintu byiza cyane kandi bihendutse.